Reka nkusuze kandi nkwifuriza ibihe byiza. Iyi ni Haha Ubwenge TV ikugezaho amakuru atandukanye avugwa ku isi muri rusange. Reka nkubutse ko nimba utarakora subscribe, reba mu kuboko kw'iburyo ahantu hatukura hanyuma ukandeho kugira ngo ujye uwa mbere mu kubona ibiganiro bitandukanye tukugezaho umunsi ku munsi. Ikaze none ku makuru ari kugenda avugwa muri aka kanya. Umuvugabutumwa yashimye Imana yamuhaye umugabo ku myaka 55 akiri isugi. Umuvugabutumwa wo muri Nigeria witwa Esther Bamiroye herutse gushyingirwa afite imyaka 55 n'umugabo witwa Isaac Bakare, umunyabukorikori w'imyaka 62 utarigeze ashyingirwa. Icyatangaje benshi nuko uyu mugore yavuze ko yashatse akiri isugi. Mu kiganiro na Punch, uyu mugore w'imyaka 55 y'amavuko yatangaje ko Satani yatashakaga akashyingirwa kuko igihe yari yiteguye nta mugabo wigeze umwegera. Yavuze ko yemera ko ikibazo cyari mu itorero rye rya kera kandi Imana yamukoreye ibitangaza mu itorero rye rishya kandi inzitizi zose zavanweho. Ati Satani ntiyashakaga ko nshaka, igihe numvaga niteguye nta mugabo wigeze ansanga, nakomeje gutegereza igitangaza kiva ku Mana kugeza ngize imyaka 55. Ntabwo nigeze nsohokana n'umuntu mbere yuko nshyingirwa. Ubwa mbere natekereje ko ikibazo gituruka mu itorero ryanjye rya kera ndivamo, ariko ubu ndaha Imana icyubahiro. Yabinkoreye mu itorero ryanjye rishya kandi inzitizi zose zakuweho. Abajijwe niba hari igitutu yari afite, yasubije agira ati nashoboye kwihangana ibigeragezo byose kubera kwizera kwanjye gushinze imizi cyane, kwizera no kwibana kuri Kristo Yesu. By'umwihariko Imana yampaye ubuntu kandi nyemerera kwitangira urugendo rwanjye. Tekereza umuntu uri muri iyi myaka udafite umugabo. Njye namaze iminsi myinshi ndira nsaba Imana imbabazi, ariko uyu munsi ndishimye kuko nubwo agahinda kare kenshi nashoboye kugera kuri byinshi mu bindi bice by'ubuzima bwanjye. Esther yongeyeho ko atigeze atakaza ibyiringiro kandi yabashije gushaka akiri isugi. Yagize ati igihe kimwe nararakaye, ubuntu bw'Imana nibwo bwatumye nkomeza urugendo. Sinari nzi umugabo n'umwe kugeza nshyingiwe. Nashyingiwe nkiri isugi. Avuga uko yahuye n'uyu mugabo we, yagize ati hari hashize imyaka irenga 3 Imana imishuriye ishusho ye na kamere ye ikambwira ibyo binyuze mu bandi bantu. Umunsi umwe nuwo Imana yampishuriye nyuma y'imyaka 3. Imana yanyohereje ubutumwa bushya binyuze ku muhanuzi. Ibisobanuro by'imiterere ye ahaturuka kandi bihuye neza nuko yarameze ubwo namubonaga mwiyerekwa. Itorero ryanjye riri muri Osgobo, ariko twagize ibirori muri Iresa aho nahuriye n'umugabo wandemewe. Imana yanagaragaje itariki y'ubukwe bwacu bwari ku 29 Ukwakira 2021. Igihe cyo guhura kwacu nuko cyari gito rwose. Ndaha Imana icyubahiro cyose kuko yanyibutse nyuma y'imyaka yose. Naho mu bindi bivugwa kandi bitangaje no kumupfakazi yirukanwe mu rugo rwe azira kutabyara umuhungu. Umupfakazi w'umukene ukomoka muri Nigeria yasabye ubufasha nyuma yo kwirukanwa mu rugo rw'umugabo we mu buryo budakwiriye. Amakuru avuga ko bene wabo b'umugabo we wapfuye bamwirukanye kubera ko atabyaye umuhungu. Inkuru y'uyu mugore yasangiwe ku mbuga nkoranyambaga n'umuryango utegamiye kuri leta. Nk'uko uyu muryango witangaza, uyu mupfakazi ashaka imboga akazigurisha kugira ngo abone ibimutunga we n'umukobwa we. Ati uyu mupfakazi w'umukene yirukanwe mu rugo rw'umugabo we wapfuye kubera ko nta muhungu yabyaye. Atunganya imboga akazigurisha kugira ngo abone ibimutunga n'umukobwa we. Umugiraneza yamuhaye inzu itagira umuryango cyangwa se idirishya, nta n'amafaranga yo gushyira amashanyarazi mu cyumba. Arasaba ubufasha. Mu mashusho yashyizwe hanze, uyu mugore yari ari muri iyo nzu yahawe nyuma yo kwirukanwa mu bye n'umuryango w'umugabo we. Mu bindi bisa nk'ibidasanzwe kandi umugabo yashyingiranywe n'umukobwa we yataye akiri uruhinja. Mu buryo atazi, umugabo wataye umukobwa yibyariye akiri umwana bivugwa ko yamurongoye akamugira umugore. Uyu mugabo uzwi ku izina rya Travis Fierida Grove ukomoka muri St. Paul, Nebraska muri Leta Zunze za Amerika, yafunzwe azira gushaka no kuryamana n'umukobwa w'imyaka 20 Samantha Krishna. Nk'uko ikinyamakuru Mira kibitangaza, ngo igihe Samantha yavukaga mu mwaka wa 2000, papa we yagiye gutangira ubuzima bushya hamwe n'umukunzi we mushya. Bavuga kandi ko igihe yari yujuje imyaka 17 yagarutse mu buzima bwe barakundana. Nyuma y'imyaka 3 bongeye guhura, urukundo rwabo rwatangiye gukura kugeza ubwo bakorana imibonano mpuzabitsina. Inyandiko z'urukiko zemeza ko icyifuzo cya Samantha cyo kuryamana na se cyaturutse ku ntego yagiranye n'undi mukobwa basangiye nyina yo kureba utanga undi kuryamana na se. Bivuga ko Samantha yateze n'uyu muvandimwe we basangiye nyina ko azamutanga gusambana na se. Umubano utemewe w'aba bombi wabaye kimomo nyuma y'uko wahoze ari umukunzi wa Fierida Grove yagiye mu buyobozi gutanga amakuru kuri ibi bintu bitemewe. Abayobozi batangiye iperereza n'ubushishozi ku mibanire yabo, bahita bamenya ko bagiye bashyira amafoto kuri Facebook baca amarenga ku rukundo rwabo. Abayobozi bakimara kubyinjiramo, Travis na Samantha barashyingiranwe. Icyakora nyuma y'uko amategeko abafashe, Travis na Samantha mu ntangiriro bavuze ko nta sano bafitanye. Ikizamini cya DNA cyakorewe kuri bo cyerekana ibindi mu byo kuri Travis yari
atari se kubera kugirana umubano udasanzwe n'umukobwa we yibyariye Travis Fede Grove yahanishijwe igifungo cy'imyaka 2 nyuma y'umwaka umwe yongerewe indi myaka 2 kubera gusubiramo iki cyaha. Reka dukomereze kuri iyi nkuru ivuga ko yashinjwe kwica amaguru yombi ku bushake kugira ngo ahabwe akayabo k'ubwishingizi kubera gutema nkana amaguru ye kugira ngo asabe ubwishingizi bwa miliyoni 2 ndetse n'ibihumbi 400 z'amapaundi yari yemerewe. Umugabo yakatiwe igihano gisubitse n'ihazabu iremereye. Uregwa wiswe gusa Sando kubera amategeko akomeye yo muri Hongria yahamijwe icyaha cyo ku bushake nkana imbere ya gari ya moshi imuca amaguru kugira ngo ashobore guhabwa amafaranga y'ubwishingizi muri 2014. Kubera impanuka itangaje amaguru ye yombi yaciriwe mu ivi kandi kuva icyo gihe yagiye akoresha amaguru y'amakorano kandi akomeza kugendera mu kagare k'abamugaye. Uyu mugabo w'imyaka 54 utuye mu mudugudu wa Nyirisazari muri Hongria bivugwa ko yagiye akajya mu nzira kugira ngo gari ya moshi ice hejuru y'amaguru ye yombi. Uyu mugabo yavuze ko yafashe uyu mwanzuro nyuma yo guhabwa inama imubwira ko kugarura amafaranga yizigamiye ari byiza kuruta gukomeza kuzigama kuri konti. Nyuma y'ikiswe impanuka umugore we yasabye kwishyurwa ariko amasosiyete y'ubwishingizi yanga kubikora avuga ko bakeka ko ari we witeye impanuka. Icyakora yashimangiye ko ari umwere kandi yakandagiye ku kirahure bikamuviramo gutakaza uburinganire bimuviramo kugwa imbere ya gari ya moshi yari ihagurutse kuri sitasiyo nk'uko amakuru abitangaza. Iperereza ryamaze igihe kirekire ryanzuye ko agomba guhanishwa igifungo cy'imyaka 2 isubitse no gutanga amapaundi 4,725 y'amagarama. Reka tukomereze mu gihugu cy'u Rwanda mu karere ka Nyaruguru. Umusaza w'imyaka 60 wafashwe asambanya umwana ashinja amadayimoni kumushuka mu kagari ka Cyuna mu murenge wa Rusenge mu karere ka Nyaruguru. Haravuga umusaza w'imyaka 60 y'amavuko wafatiwe mu cyuho ari gusambanya umwana w'umukobwa akaba yisobanura avuga ko yashutswe n'amadayimoni. Uyu musaza witwa Theophile asanzwe atuye mu mudugudu wa Kiramutse muri kagari ka Cyuna hasanzwe aturanye n'umuryango w'uriya mwana w'umukobwa w'imyaka 15. Sibomana Emmanuel usanzwe ari umuyobozi ushinzwe umutekano muri uriya mudugudu wa Kiramutse avuga ko urugo rw'uriya musaza rwajyanye n'urw'umuryango w'uriya mwana w'umukobwa. Uriya musaza wahise atabwa muri yombi ubu akaba afungiye kuri sitasiyo y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ya Kibeho. Uyu muyobozi w'umutekano Sibomana Emmanuel avuga ko ubwo bari bafatwaga uriya mwana w'umukobwa yavuze ko yasambanyijwe n'uriya musaza ubwo yari agiye gutira najoro yo kwahira ubwatsi bw'amatungo. Atari ku mwana yatangiye kurira yumvise iwabo bagiye kubimenya kuko bari basanganywe kuko bamaze umwanya munini mu nzu kandi umwana atarataha. Uriya musaza ubwo yafatwaga ntiyigeze ahakana icyaha ahubwo yavuze ko ari amadayimoni yamuteye gukora ariya mahano. Uriya musaza yatahuwe ubwo yatahurwaga n'umugore we wasanze ari gukorana imibonano mpuzabitsina n'uriya mukobwa. Icyakora amakuru avuga ko uriya musaza n'uriya mukobwa bari basanzwe baryamana ariko uriya mwana w'umukobwa akaba yitakishije ku bwende kuko yumvaga bamaze gutahurwa. Naho i Muhanga ho umugabo wafashwe ari kurya mushikaki yamaze kwica umugore we yakatiwe burundu. Umugabo wo mu kagari ka Gisanga mu murenge wa Mbuye mu karere ka Ruhango uheretse kwica umugore we amukubise umuhini akaza gufatirwa aho bokereza inyama. Urukiko rwisumbuye rwa Muhanga rwamuhamije icyaha cyo kwica undi ku bushake rumukatira gufungwa burundu. Umwanzuro w'urukiko rwisumbuye rwa Muhanga wasomwe ku ya 8 Ugushyingo 2021 nyuma y'uko ruriya rukiko rumuburanisha. N'urubanza rwabaye mu buryo bwihuse nyuma y'uko ubushinjacyaha bureze uriya mugabo mu buryo bwihuse kubera uburemere bw'icyaha yakekwagaho. Uyu mugabo wahamijwe kwica umugore we babanaga mu buryo butemewe n'amategeko yakoreye kiriya gikorwa mu mudugudu wa Sahara akagari ka Gisanga murenge wa Mbuye mu karere ka Ruhango aho kubisa umuhini nyakwigendera. Ubushinjacyaha bwaburanaga n'uriya mugabo bwari bwamusabiye ikiriya gihano cyo gufungwa burundu bwabwiye urukiko ko uriya mugabo yateruye uwo mugore amujyana mu buriri afata umuhini awumuhondagura mu mutwe kugeza umugore ashizemo umwuka. Ubushinjacyaha bwavugaga ko ababonye umurambo basanze mu buriri hari ikidendezi cy'amaraso. Umugabo akaba yari yarahunze baza kumufata yibereye aho bokereza inyama. Nguriya mugabo yafatiwe hari yabokereza inyama ubwo yari agiye gushaka icyo yarya ngabona uko akomeza urugendo. Akaba yari yabwiye umuntu bahuye ko abanje kujya gushaka icyo kurya ngo kuko yarabizi ko nibamufata mu mufunga cyangwa se bakamwica. Uwo yabibwiye yamusabye kumubikira ibanga nawe bimenyesha abandi baturage baramufata. Reka mbibutse ko iyi ari Haha Ubwenge TV. Kora subscribe, like ndetse na comment ku biganiro tukugezaho umunsi ku munsi.